Haguruka se aho ngaho kijyana ayo mazi mu nzu, genda ujya usuka ayo mazi usubireyo ko gisa. Kamasa nibyo byenda. Mwese hano si iwacu. Wiki? Hasi iwacu. Umva naha gusohora nabi wa kicucu. Ibyo byo byikuramo. Yewe ngiye gushaka uburyo. Mwa Myasiro mwumvisha. Mwereke ukuntu atagomba kunsuzugurira umugore. Sister. Sister bitese. So. Amakuru ra. Mu rugo ni hafi hasi. Kwe kiri kumbaza mu rugo. Kiri kumbaza mu rugo. Shana harakana shaka kubaza mu gakeya. Byashoboka se. Shaka rero wambaza. Ariko gira vandi kwihuta. Umukobwa witwa Diane wa munzi utuye muri quartier. Diane. Ese njye mbarura muri uyu mudugudu. Mbonyemo umudugudu se cyangwa ubonyemo umuntu ushinzwe ayo maburo yanga kuryambaza ngo Diane wuwe. Ariko kubaza ndakeka nta kibazo kibirimo. Kumbwiye uko ameze rero nibwo nabyumva. Umusista mugufi urumva? Ufite inyuma? None na sheri wawe none? Ni sheri wanjye. Murayoberwa wa sheri watahara. Ni mugufi ameze ate? Ameze ate? Nyine ndumva ari ibyo ngibyo namukubwiraho cyane. Ibyo ngibyo bibiri. Mugufi gusa n'inyuma. Abantu bagufi n'inyuma se ko ari benshi. Diane Renzi nuwo duturanye hariya hatuye umugore w'inshinzi bafite imbwa y'imoka y'umuntu ni mu mbwa zimoka. Mu mbwa zimoka? Of course. Abantu se imbwa zimoka gute? Ko nabyizi. Yabo nabo bizi ntabwo ari kuzuha yabuze yabo hazi. Bivuze ko nanjye nsenyara ubwani. Urimo nk'eshatu wenda. Urimo nk'eshatu. Urumva ufite agasuzuguro kenshi. None nagira ngo ngira akangana gute? Kobwa ariko kibaye mu mutwe. Si ukubaza nguke? Ndakagira ute? Nakobwa imbagara, nose mvuge nserare. Ko yuko uko yishima muri urwo ruhara surashimamo iki? Mini zate. Ntabwo mbyumva bwe. Ariko wavukanye ikibazo. Ikibazo mu mutwe cyo gutukana wowe. Kiye kibazo? Njye kibazo mu mutwe. Kuri iki gori. Ubwo uri ahubwo igitanda cya ndera cyabashyiriye yo basi ngo usange yabasazi bandi ko mbona usanga wase. Ngire muratuka. Ngire muratuka. Hari uhetse. Akwereka. Pu. Ikigoryi ko kimeze. Ayayaya. Mbega diamond y'umugore. Shana rinyobye kabisa. Kubitwa n'inkuba. Nyasiro. Nyasi. Nyasiro. Nyasiro. Cyangwa mutayine. Nyasiro. Nyasiro. Barambwira ngo ujye kumuka. Kese ndamuka kumuka ndamuka nariye. Ntangane zashira nyine ngo ujye kumuka. None Ese papa arahari? Papa nawe uhari. None ibi yabikora papa wahari. Nanga impamvu mbwa ngo njye kumuka papa yari ntabimbwiye. Ngo wowe ihangane ujye kumuka. Urumva? Turi kumwe ngende nawe nzajya mbikwibira wowe gatoya ko nzajya mbikwibira. Urame birya? Ndabikwibira. Ngwino ujye kumoka hanyuma ibi byose bizarangira. Sibyo? Nta kibazo. Tugende. Muraho. Muraho. Amakuru. Meza. Nashaka kubaza hari umuntu nari ndimo nshaka abantu ariko sinzi abantu bina n'umukobwa mbwira nawe niba sinzi uko bimeze. N'umukobwa witwa Diane wowe muzi? Se mabuja amenye ko nakurangiye ni hano ariko se wakwinjira mabuja namukizwa niki? Ni hano. Oh, nta kibazo. Kwinjira se hari ubwo hari ikibazo bigutera? Usanzwe muziranye? Nta kibazo mwe ugenda ujye kumureba. Niwe muzamu? Ndi umwana wa hano. Nzi ko wicaye hanze. Nyine barambwiye ngo ntazagera umuntu ujya hano nzajya muka nyine nk'imbwa. Barakubwiye ngo uzajya umuka? Umuka se uri imbwa sha? Nta soni umuntu ungana nkawe. None se ko ariko yantegetse. Yabikubwiye mu buhe buryo se? Kugira ngo nzajye abone uko ampa ibiryo. Iyo ntamutse nyine iyo mvuye kuragira ndaza nkabanza nkicara hano nkajya muka. Bangize umuzamu w'imbwa nyine hano. Uravugisha ukuri? Mukuru wa Diane nyine Hiro. Umugore wa papa wanjye nyine yazanye. Uwo mugore ko numva yaba ari inyamaswa? Sinabigira nte nyine ko ari mukaso. Bavuga ni mukaso wawe nyine. Ubwo wowe wavuga ute mukadata? None se yarakuroze ku buryo akutegeka ibyo bintu ukabyemera? Mukadata se gute kandi na papa yaranyanze. Papa yaranyanze ubwo se ari we data nyine ubwo ba data baba babiri. Ko numva ari ikibazo. Nanjye nibwo buzima bwanjye. Yewe no kwihangana kandi ndeye ko barimo. Abandi baba musore. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru. Kumenya hano rwose byantwaye igihe kinini. Nawe uko siko zitabamenya. Njye nitwa Jimmy. Ahubwo kanicare. Nari ndushye. Nitwa Jimmy. Hano niho kwa Diane. Kwa Diane? Ni wabo umukobwa witwa Diane. Njye nitwa Jimmy. Bakimironko. Ndi umusheri we nanje nari naje kumusura nyine telefone numvaga itariho kandi yari yambwiye ko atuye muri ibi bice byo kuza kumureba. Byiza cyane uri umusheri we? Nishimiye kubona kabisa. Murakoze. Kandi mwebwe se mwitwa bande? Nitwa Hiro. Ndi mukuru wa Diane. Oh, niyo mpamvu mwenda gusa. Nishimiye kubona cyane. Ugiye kundana imboga rimeze uko? Nta kibazo. Kamubwira se abasuhuze. Natomboye. Oh. Chérie bitese. Bansuhuye. Caraho ngaho. Caraho. Sinagushaka kunsuhuza. None se ko utambwiye? Ko utambwiye? Gera hino ariko tuganire basi. So ntari nkomboye be. Uje utambwiye. Ese kuza nakubwiye nicyo kibazo? Nta nubwo wishimiye ko nje kugusura. Ntabwo mbyishimiye na gato. Kubera? Siko nari nkukumbuye. Rega sinigeze mukunda urabizi. Sure. Ngiye murambi kubwira ntabwo ubyumva. Oh? Ngiye murambi kubwira ntabwo ubyumva. Ntabwo nigeze mukunda habe na gato. Sinigeze nanakurangira mu rugo ahubwo uhabwiwe n'iki? Na n'ubu koko? Ndakubajije ngo ubwiwe n'iki hano? Ese ubundi ya mbwa yacu ntabwo iri ku gipangu? Iyihe mbwa se kandi? Hari imbwa yacu iri ku gipangu. Kuki itumye winjira? Nta mbwa nigeze masanga ariko. Nese be, mbese mbwira, mbese mbwira. Sibyo? Seba uri kunyumva wambaye ekuteri? Muri make uri kunyumva ni ekuteri? Njyewe narakubwiye ngo urumva sinkunda abahungu mbonye bose. Umuntu wese duhuriye mu nzira ngo nimukunde. Sibyo, kuzi ko nkwemera, sibyo? Harabura iki basi nzakora iki banga ubyemere. Uzakora iki? Uzakora iki? N'ubu uracyambaza icyo uzakora? Ya, kugira ngo nyemerere ko unkunda. Uzatuze, ntabwo mu rukundo bajagarara. Ese none se ubundi ndajagaraye? Urajagaraye. Ndonye ndireba igihe. Ntabwo karagiteri z'abantu nkunda mbona uzujuje. Tangiye no kubinyereka. Basi fata agaciro umwanya nafashe nzakureba. Zaho navuye. Mu gitondo numvise telefone yawe itariho. Wabaje mu ndege. Waba duturanye umbeshya ibyo ntabwo bindeba aho wavuye hose. Chérie koko. Pe? Byonyine uzi ukuntu natukiba hano hirya ngo nuko nkubajije. Ndagututse. Bari kumwe ngo izo mbwa ni izaho ugiye kureba. Ndagututse. Se hano mugira imbwa zingahe? Wanyereka uwo muntu ngo mushimire. Yakoze, yaguho. Yakoze. Yes. Ase muhari kibebe. Nta muntu mbase nkubaza na musanze hariya ku gipangu. Ya naho musanze. Ubonye ameze neza ariko nta kibazo. Ameze neza ahubwo mukuru yambwiye ngo mwamusize ngo ajya ngamukira abantu, mugira abantu bamoka. Oya uramureke ntongera no kumva umubeshyera. None se reka nkubaze. Ya ndabizi ikikugenza nibyo wansabye. Nyine nari ntegereje igisubizo cyawe cyiza. Kuko ugenda gake mu rukundo ntabwo bagenda cyane. Sibyo ni slowly. Ibindi bikaza nyuma. Yego. Niba wowe wambwiye ibyo utekereza. Siko tegereza nanjye ni ntekereze nkuko wafashe umwanya hanyuma nanjye nzagusubiza. Yes basi. Ya kana ndumva nta kintu cyo gukora. Gusa basi mbabaruza igisubizo aho hanga ndakwinginze sibyo? Umwaka nubona urangiye igisubizo nzakiguha. Se umwaka wose kurumva namutegereza nkaba nyiriho. Umwaka gusa se? Umwaka gusa nubona urangiye nzaguha igisubizo. Basi okay, hamagara mukuru waze musezera. Hero. Ndagukunda. Hero. Ngo barimo bagusezera. Bari tugiye. Ko mwihuse. Sha ya nta kundi nyine buranzagaruka. Dia kuta kaye kare umushyitsi ubundi. Siko wambeshye ngo murakundana ntabwo mukundana wambeshye. Turakundana. Turakundana ahubwo. Ngo muherekeze. Ndamukunda nyine ariko mbona sinzi. Tiyaherekeza umushyitsi. Shira mbabarira. Kare. Sinzongeye kumva ijambo ku muntu ryashe. Kwamwe ko mukundana se wambeshyaga. Abikubwiye se abibwiwe nande? Ntabwo ngiye nkundana. Tugende mwiherekereze. Mwiherekeze wo mugiriye mufitiye impuhwe nyinshi. Ariko ubundi myasi reba ukuntu maje kungana wavuyemo ntukigira i Kigali. Ese shani ndava mu nka ngiye ko arizo nakuriye. Urajya mu mujyi haba harimo akazi kenshi. Mu mujyi sinagizwayo n'iki? N'imodoka. Shaka dogo ntukazana imikino aho ngaho. Reba mva kuragira nagera mu rugo bakajya bakandindisha urugo nkaba imbwa yabo. Ubu se urabona ubu buzima koko nazabuvamo. Oya wareba ukuntu nawe wabacika ukigira mu mujyi kuko hari amafaranga. Shaka uracyari umwana. Kujya mu mujyi byangora cyane kandi sinakukongera. Gusa nibwo buzima bwanjye narabwakiriye ariko nta kundi nabigenza ngomba kubyakira. Oya wajya mu mujyi kabisa niho hari amafaranga ukareba ko nawe wa ahubwo yaba we yasanze aha ngaha yarasanze aha. Umugore wa papa muto yasanze aha ngaha simukira noneho. Ngaho. Ndaherwe.